Twerekeje mu ntara y'Uburengerazuba bw'u Rwanda, nyuma y'aho mu ijoro ryo kuwa kane rishyira ku wa gatanu w'icyumweru gishize humvikanye igitero cyagabwe mu murenge wa Bweyeye w'akarere ka Rusizi. Kuri ubu aba baturage b'uyu murenge baratangaza ko batekanye kandi ko bakomeje imirimo yabo ya buri munsi. Guverineri w'iyi ntara, Munyantwari Alphonse, kuri uyu wa kane yari yasuye uyu murenge, aho yasabye abaturage kuba maso, ndetse ngo kuba baturanye n'ishyamba rya Nyungwe bakaba bakwiye kujya bashishoza bakamenya uryinjiyemo ndetse n'urisohotsemo. Alfred Ntakirutimana mu nkuru irambuye. Mu cyumweru gishize nibwo humvikanye igitero cyagabwe mu kagari ka Ninzi mu murenge wa Bweyeye wo muri kano karere ka Rusizi. Abaturage bo muri kano kagari bavuga ko bumvishe kurasana kwabayeho mu gihe cya nijoro, ariko ngo byaje guhoshwa n'ingabo z'u Rwanda, ndetse kuri ubu abaturage bakaba batekanye nk'uko babigarukaho. Twebwe twararyamye, twumvaga nta n'ikibazo gihari, umutekano uhari. Hanyuma mu ijoro ryo kuwa kane nka saa 6 nibwo twumva amasasu ari kuvuga, tunayoberwa aho ari kuvugira. Cyakoze nk'abaturage nyine twaricaye, tuyoberwa uko bigenze, turatuza, ntabwo twigeze tuva mu nzu. Ubwo rero amasasu ndumva yamaze nk'isaha n'igice, ubwo biza gutuza natwe dusubira kuryama. Ubwo yavugaga twicaye, ntabwo twongeye kuryama bitewe n'uko twumva amasasu ari menshi cyane. Cyakoza amaze gutuza nibwo twasubira kuryama. Tugiye kongera ingufu uko twabakora, tugiye kongera ingufu. Noneho niba hajyaho n'abantu 10, hagiye 20 bakora irondo, kugira ngo noneho nitugende tubona, kuko batubwiye ati ntidushobora kubona umuntu afite imbunda ngo mwebwe mujye kumujya mu maso, ahubwo mugomba guhita mugira gute, muhamagara. Generali Major Alex Kagame, umuyobozi w'ingabo z'u Rwanda zikorera mu ntara y'Uburengerazuba, yashimiye abaturage ba Bweyeye ko bagira uruhare mu kwirindira umutekano. Ikindi kandi avuga ko abagizi ba nabi bagiye bagaba igitero muri kino gice ngo ntabwo kigeze kigera ku ntego bari bafite, ndetse ngo abenshi bagiye banafatwa n'abaturage. Mushimire abaturage ba Bweyeye. Igihe umwanzi nanone yaje aha aturutse mu ishyamba rya Nyungwe, abenshi bafashwe n'abaturage. Rwose turagira ngo tubashimire kubera yuko mwafatanyije n'ingabo, abenshi bagafatwa n'abandi bikaburizwamo ibyo bashaka gukora byose. Muri icyo gihe baje baturuka za Nyamasheke, mwarabyumvise, bamanukiye mu mazi bajya mu ishyamba rya Nyungwe, baza bagana muri iki gice turimo. Ariko iyo nzira yose uko baje, ibyo bifuzaga ntabwo byabashobokeye, kuko bashaka gukora ibibi byinshi ariko ntibyashobotse. Ibyo bikorwa rero ntabwo bigeze ava ku izima, kuko acumbikiwe muri ibi bihugu duhana imbibi cyangwa se ari muri ayo mashyamba. Aho yaturuka aho ari hose ashaka kugira nabi abaturage b'u Rwanda, dukwiriye kumurwanya twivuye inyuma. Ejo bundi yateye position y'aha ngaha kuri Shita, nanone agamije kugira ngo agire ibyo yageraho, ariko ntabwo yabishoboye. Ibitero byose yakoze ntabwo byashobotse, ariko ni ikikwereka yuko uwo mugambi mubi akiwufite. Guverineri w'intara y'Uburengerazuba, Munyantwari Alphonse, wari kumwe n'abagize inama y'umutekano itaguye bo muri ino ntara, yabwiye abaturage ba Bweyeye ko kuba baturaniye ishyamba ngo bakwiriye kumenya ikiryinjiyemo ndetse n'ikirisohotsemo. Umutekano nta mukeya uhari ubu ngubu, birazwi, kandi dufite icyizere ko umutekano igihugu gifite kizakomeza kuwugira n'ubundi. Ariko nk'abaturage baturiye ishyamba, baturiye umupaka, umuntu uturiye umupaka, iteka umupaka urazi ushobora kuba abantu bambuka, abagenda, abaza, abinjira, abasohoka. Niyo mpamvu twabasabaga nabo kuba ari abaturage bahugutse, bahugukiye umutekano, bazi abaturanyi, bazi utahatuye, bagira uruhare mu mutekano wabo ubwabo. Ni ngombwa rero, ariko izi nshingano ntabwo bazisangije nk'abantu baturiye Nyungwe cyangwa se abantu baturiye umupaka. Ni inshingano za buri Munyarwanda. Aho atuye. Ariko birumvikana, icyo gihe no kureba ko umuntu wambutse yambutse afite icyangombwa, ugiye agiye afite icyangombwa. Umupaka ugira uburyo wambukwa, ugira uburyo ukoreshwa. Niyo mpamvu rero abangaba nabo, kubera ko baturiye umupaka by'umwihariko, bagomba kugira imyifatire no gukurikirana bijyanye n'aho batuye. Iby'ishyamba byo, icyarisohokamo, icyaryinjiramo, nabyo umuturage aba agomba kubimenya nk'umuturage uhaturiye. Umurenge wa Bweyoyo ugizwe n'utugari dutanu. Utu tugari twose tukaba dukora ku ishyamba rya Nyungwe. Ikindi kandi, uyu murenge uhana imbibi n'igihugu cy'u Burundi. Abaturage b'uyu murenge bavuga ko nabo bahagurukiye amarondo ndetse no kuba maso, bahangana n'igishobora kubahungabanyiriza umutekano. Mu murenge wa Bweyoyo w'akarere ka Rusizi, nari Ntakirutimana Alfred, TV1.